hano byari bikomeye cyane imbere y'izamu rya Bugesera FC uburyo bwiza bwari bubonetse kuri pase nziza cyane ari hawe tuyisengeje ariko abaye mugufi kuri ya mupira ruturutse kwa Manishimwe shuta ba mugufi ndetse na rutezamu Jacques ntabwo ugomba guhagarara kuko ubona ko izamu rye muri ino minota risa naho ririmo rurugaruzwa cyane ni nka occasion ubwo nagurana na safe pira kwa Baka bakara gucenga neza cumeka gapira karekareka turebe kwa Nyandwi muzam shime pire arasoka neza upereta ukuraho ashira muri birahendutse arano umupira muri kugerageza gutsinda ibitego navuga ko nawe rero uno mwaka ushobora kuba ari umwaka nawe yatekereje cyane kuko no gukora cyane no kongera no kuzama urwego rwe akaba nka wajaberi twamiye cyane muri wa mwaka w'ikipe Rayon Sports yakinaga imikino y'amatsinda ya CAF umupira ruvuye kwa Baka arazamuka neza resista mu kirera koza umutwe umupira nti wamukundira ucaye juri za mu gato cyane rero kumutoza Adil Mamedo yaba ari boost kuko abakinnyi basa naho rutuma attention ari reka turebe gapira rwomena ariko amashoti yose agera kuri ane bamaze kugerageza gushota mu izamu ry'umuzamu nagungira amasudi kugeza ubu ngubu rero kumuzamu turebe umurega go nakubwiye igitego kiza cyane cya Fitina Omborenga ku Franziza cyane David turebe umurega go umurega go ngo uko byari bigenze ara ku mpira Omborenga Fitina bari bamucomekeye ate centre kisi yako ku mpira nti yahuhamya neza shuti ino sagerageje gusa kuko umuzamu Masudi ntabwo yabonaguri ya mupira kandi urebye intera hagati ya Mir cyangwa suru kuri ugo ndetse na Nyandwi mutsinze anje kora ngo buryo Omborenga Omborenga kina na Jabera aramukinira inde Omborenga te centre area Masudi umupira akora amagaruka kwa Omborenga shot ya leta tera umupira reprise de Vorara umupira nti wamukunda ngo uje ku kirenge sorti nziza cyane y'umuzamu Masudi kuko yabaye uwa mbere ku mupira kuko igihe cyari cyo cyose yari kureka Jacques Tuyisenge agakora kuri ya mupira mbere ubu twari kuba tuvuga ibindi ariko urabona ko yakoze timing nziza cyane kuri uyu mupira Manishimwe Jabe Manishimwe Jabe Manishimwe Jabe Manishimwe Jabe uzaba ukomeye sabiti kuko no mukino uzamuhuza na Police FC mu karere ka Huye hari ariko agatasiyoreka turebe centre revue Omborenga ni hose mu masho kurikirana ino mikino ngubwo uburyo mukanya ku muri centre revue Omborenga Fitina hanyuma open game cyase mu mukino utembera ugenda imipira yagerageje guterwa mu izamu ye ni kizere umutoza Adil mu gihe reka turebe show atasura katurebe na gari ya show oh, yagize reaction umupira nawo yashobora kukoraho ukahita urenga Ishimwe Pierre ukomeje gushimangira ndetse no kwerekana ikizere umutoza Adil mu gihe attention reka turebe show atasura katurebe na gari ya show oh, no kirero ni igisubizo ku ruhande rw'umukinnyi ubona ko nubundi yaragize reaction umupira nawo yashobora kukoraho ukahita urenga Ishimwe Pierre ukomeje gushimangira ndetse no kwerekana ikizere umutoza Adil mu gihe attention reka turebe show atasura katurebe na gari ya show oh, go Manzete ariya agapira gatoya cyane nagongera amasudi agafata bitamugoye umusifuzi Claude Arinako uhamwe ifirimbi asoza umukino urangiye ikipe ya Apr tsinze Bugesera ibitego bitatu kubusa gitego cya Omborenga Fitina gitego cya Jabere Manishimwe ndetse n'igitego cya Lage bikari byo bitego bitanukanyije ama ekipe yombi ikipe Apr isubira Bugesera itsinze ibitego bitatu kubusa ibitego yatsinze mu mikino y'amatsinda Ayo nguko rero bikaba birangiye hano kuri stade ya Bugesera aho ikipe
ya Apr Fc kuri ubu ngubu ikomeje ubu ngubu isifata umwanya wa mbere aho irushije ikipe ya S Kigali yayirushaga kugeza ubu ngubu nubwo banganyaga amanota ariko S Kigali yayirushaga icyo bita goal difference ariko ubu ngubu amanota